bakunzi ba Ijisho TV kuri mugoroba twabateguriye ikiganiro kishobora kukubwira uburyo ki ushobora kumenya ko utwite utavuye mu rugo. Uko bigenza, urabyuka kare mu gitondo, inkari za mbere ukazifata, warangiza ukazishyira mu gikombe cyangwa se ikirahuri. Iyo urangije uhita ushyiramo umunyu. Urangije gushyiramo umunyu, uravanga ugategereza kuva ku minota 3 kugeza kuri 5 byaba ngombwa ukageza kuri 7. Hanyuma iyo ugiye kureba ugasanga inkari zivanze n'umunyu ariko nyuma ukaba wabasha kubitandukanya, icyo gihe bivuga ko udatwite. Naho iyo utwite inkari zivanga n'umunyu ku buryo ki utabasha kubitandukanya. Ikindi none kishobora kugaragaza ko utwite igihe wakoze inotese uri mu rugo nuko inkari zavanzwe n'umunyu uba usanga ziri gusa nka foromaje ikoze mu mata. Murakoze, mukore share, subscribe and like kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho mu buryo bworoshye. Ikindi mukande ku kantu kameze nk'inzogera kugira ngo buri kiganiro cyose dusohoye kijye kibageraho bitabagoye. Nongere kubabwira ko ntahandi ushobora gusanga amakuru agezweho cyangwa se ibintu by'ubwenge atari kuri Ijisho TV. Ciao.